Inkirigito. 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 Inkirigita. Dukirigite. Dukirigitane. Tubatete. Niko kubagangira. Gabanya umunwa. Uzi noneho imurunzanye. Agoze kuri guseka nk'uyizi. Oya umubwiye. Usanzwe uyizi wowe. Ubu ngubu rero. Sigaye nkubona nkakubonamo ibitwenge gusa. Kenyera rero. Nditeguye guseka. Umva urabe waburushe. None uyu munsi birashyushye. Uzi noneho. Noneho ibyayo byose ari sawa. Katurehe. Cyumva ni good. Nta gishyimbo nta saka ririmo mbese arererana. Ntegereje ko ugiye kuvuga ngo nta kigewe n'ibishyimbo. We utazikubita agati ahantu navuze mu ntoki. umva kutambajije urugendo nari nagiyemo muri Zamburi uko rwagenze. Ahubwo si ubwo wasanga uyu munsi biri bube bishyushye. Gushyuha gusa biratogota. Rwagenze rute rero? Umva perezida wo muri leta ya Zamburi yagize ati ubu ngubu simperuka gusura abaturage banjye. Nk'uko barabasuye. Abagiye gusa ahubwo se yagiye gusura aba mu gace kazira kamwe. Ntibishye. Karitsiye muri Zamburi abaho koko. Abaho nyine. Ubundi za wowe kuzi mu rwatubyaye gusa wigeze urenga ngo ujye n'ahandi. Abaho. Hanyuma ageze kanemere kabaho. Abaho we. Nabyemeye nyine. Yageze nyine abaturage baramwakira afata ijambo. Aravuga ariko aravuga. Noneho igihe kigeze ahita ahereza abaturage umwanya. Urabizi ko umuyobozi yasuye ahantu. Ibyo byo nasanze babihuriyeho n'abandi. Iyo umuyobozi yasuye ahantu iteka ryose afata ijambo ariko akaza kugira umwanya ahereza abaturage kugira ngo nabo bagire ibibazo bamubaza, abashima, abanenga. Ariko abanenga bo baba bake. Abanenga si ubwo ahubwo baraboneka. Baraboneka ariko baba bake. Kandi rimwe na rimwe iyo wihaye kunenga nabi cyari igihe udataha iwawe ndakurahiye. Reka twikomereze. Nuko batiki. Umuturage umwe arahagurutse afata ijambo. Abatunganyije ikote. Ati nyakubahwa perezida wa repubulika ngushimiye ibyiza byose mwatugejejeho. None se sebiki. Gushima si byiza. Yashimye ananenga. Yaravuze ati nyakubahwa perezida wa repubulika ibidamu by'abayobozi bahangaha ni binini kandi bifite amazi menshi ariko utudamu twacu twebwe abaturage ni dutoya kandi turimo n'utuzi duke. Ese ko numva bagowera. Baragowe. Ubwo nyine umuyobozi perezida yahise amubaza ati ubwo utudamu twanyu kugira ngo tube tunini kandi tugire amazi menshi hakorwa iki? Umuturage ati biragoye. Ati biragoye pe. Ati bafashe ahantu twagahinze hakavuyemo ibidutunga bahahindura amafamu yabo bonyine. Ati ahubwo icyo kibazo mugerageze mukidukureho rwose. Kuko birakomeye. Birakomeye. None se ubwo bakibakuyeho bate koko? Yakoze sha. Uzi ko nawe wigira umwana. Ubwo se ugira ngo abakizanye urabarusha ubwenge. Bafasha abantu barabakingirana. Babambika udupfukamyanya ndangakumirwa. Ndetse ntabwo byagarukiye. Bababujije no kwegerana. Nk'uko twicaranye. Ubwo rero bamaze gukangaranya abantu bamaze kubabikamo ubwoba. Ubwo ngo babazanye inkingo sha. Numva ari abagomera. Bazanye inkingo nta muti. Ubwo umwe ngo bamuteraga inkeya 3. Sebiki. 3 zose. 3 ngo barashingaga bagashimangira bakanakurungira. Ubwo rero bamaze gukurungira amazu yabo yose batsindiye igikombe cyuko bafite isuku mu ngo zabo. Ubwo kandi bakomeje kwitwara neza bakajya batsindira n'ibindi bikombe birangira buri wese abonye iki. Ubundi batangira kubinywesha amata ibikoma maze baragenda barabyibuha karahava.
sinakubwiye uyu munsi birashyushye none se nizere ko twa tudamu nyine ubwo twahise tuba tunini ndetse n'amazi akaba menshi byanze bikunze ariko ubwo batsindiye ibikombe karahava ariko ikintu napfuye nabo bariyemera se bishyiriyemera bate ugira ngo se hari uwo kuri planete ntwari bagihereza reka n'uwari wagerageje kuyoborera amazi mu kidamu cye yewe uzi byamubayeho byamugendekeye bite yagerageje gutangaza ko yabonye igisubizo izi bukuru zihita zabirira rimwe zose n'urusaku rwinshi bigaragara ko zirumanze bigate ubwo bahise bamwumvisha ko nyine ubwo yabikoze nabi bahise bambwira ko nubwo yageze ku gisubizo ariko ko amazi yayoboye nabi baba we sha ni babi ni abasibo byarangiye bite amfasha ubwo byarangiye nyine igikombe kimuciye mu myanya y'intoki kitahiriyo kwa kavamahanga neza kirenura neza aha mahise ko ngo ibyiza byose ari ibyabo kugira ngo wumve ukuntu ari abagome sha bakuremaho ujye utinya abantu bakuremaho isoko byanze bikunze ku ngufu bakuremera ibyago bigutunguye byamara kukuzahaza ndetse ubwo kandi bimaze kugenda bigukuraho n'abantu bawe gake gake batari ko burya dufite ukuntu twagukura muri ibyo umva rero uzi ubwemezi bwabo buriya ngo ukora ibyiza ni uwera ariko ngo ukora ibibi cyangwa ni uwirabura for example yeah Jesus is a white man but Lucifer is a black man what fucking ideas ariko sebishye yeah hari ikintu kimwe kijya kinshimira buri Imana ni umuhanga Imana ni umuhanga ibintu byose uko baba babifata kose nuko yagize itya ifata ubuzima bwacu twese iburangiriza hariya hasi buriya umuntu apfuye iyo twese dupfuye bisangamo hariya ho rurema yashyizemo akantu ka equality for the human final life rwose thank you Lord thank you so much Jute bakunzi bajyaho iyi ni nkirigito ndagira ngo aho hasi muri komenti mujyemo mutwandikire ibyabashimishije mutwandikire se ibyo tugomba kongeramo cyangwa se ibyo tugomba kugabanyamo for the purpose yo kugira ngo dukomeze tubahereze ibintu byiza kandi bibashimisha ufite inkuru idasanzwe ufite ubuhamya ufite akazi ko kwambika abanyeshuri gushushanya mu bigo by'amashuri n'ahandi hatandukanye watwandikira kuri 0788259948 cyangwa se 0780220100. aha izo nimero zombi ziri no kuri WhatsApp wanatwandikira no kuri email jadoartist@gmail.com turabakunda ciao hasta la vista Ciao Jado Artist Official ku isonga.